kundi nyonga nyango manyi nzvirirwo kinyango iro mwishiko yambukango sinambaba sabyose nyogaruzi yarugurwanyira ngozi agatsinda ntibinkundire mu kumburwa mu kuba ntenderwa mutima wafashe mutarisa kimugejuru ntabyo nkunda ngo bimpundira n'umpunze barakuka bagikama kugoma gukumika kure namwe mano nyiririkiye mushyikirana wa mushyitsa ngabona mushyitsa joko wajembe wishinze bw'inyamajanje bahinga kwa mukama beza w'amabara yambaraga karakara ingoga agatsinda ntibindembera barembera bamunigana muri uru nzengo bazemuza munsi nawe twuzura ngo ambe hambavu wo twuzuye aba yujuje inama kudi magwegwe yamagaba mugira bumwe kore we muntu dukore tuzuye neza ibugaragara bwa bugabura nyirabusoro ukamyanzi mu banyarwanda ko wimutse ukankukira mu ivugiro ivumba mbago rya mabara ukuzura ku kirenga ndetse inshuti nzima kore we nsigaranye imwurire wo nyiramunyazi na munyaganyana nakubaritse kukanyambuka vuba reka nangwe nyamisesi y'igenya miyezi ya mirundu ntirirunguriguri uritashye nyamwiza uzankahirize mutarabisige na nyamururi na mubushavuzi rya nkungu akazi ya mutaha kurema yanjye wihinduye mahara na nyamahame n'amaso bakanyambuka vuba ako bampe mukeshe barawamutamizi wa nyabihubi wasiga intimba mu mubiri wanjye uri usize umwikomo mu ntebe umubishoro unyambura akindi hambavu uritashye nyamwiza uzantahize bugiri bwa bugabo nabugune nari ntoye mu bagabo sanjye wisanjye sekuru wasamuko nasigaye ndwaye ingabo yangiye mu gihe ubonye murerangame wa murerandushye wa nyamusubwo busore utashye mu mubirange muri iyo musize umwikomo mu ntebe umubishoro unyambura akindi hambavu uritashye nyamwiza uzantahize nyamwishura wa mwiza mbavu na mwiza barawoneye nyamwiza mudakukanwa mushishanje mwajya gishikamwe bya mashesha cegesha mu mbavu ubonye mudahendwa muhendwa bwenge wa bwimba bwa gasoko umunyiginya utadushira rubanda nimubona uzamuntahirize uturukumbuzi n'ubusa uramwishe muhazi ewe muhuruzi uritashye nyamwiza uzantahirize nyamugumya wamugumiriza nzira wamutameneka ya nshuti yacu kabiri icubi nyabwiza nawe yonewe buto n'ubukene ari guteshwa ubwimba bwanjye yagize ubonye ujya murasanya utajyanye amakomere ya masasa na masongo atamuritse ibyico by'amariza ubonye ko atijyanye amakomere ya songo atadutinyiriye butindi karoga uritashye nyamwiza uzantahirize mashako y'imandwa ya nyamabara nari nashye muhananje urya mugani wa mugongo wikora yagiye ntamukumburutswe uyumbu wa nyamusha ubonye urutsiro rw'abatwezi rwa rushya rwa baziramungi we ntiyandariye kabiri muri iyi usize umwikomo mu ntebe umubisha uratwambura aramutwambuye nawe uritashye nyamwiza ntarize nyamugeni wa mwegeramirwa wabagira mfizi wasize irembo rya masongo imasange yarahimutse nyamusonga nkubito murakubye amasonga yarubana musize muri nigura umujya kubarira mubira yavugiranya mu buta yabutakira bwa mutara mbuga ku bushyo butashye butangira uzabasengere muzigaba umutware watemye inka zishotse ubutore bwa nyamitavu uti ibihugu byose uko bingana bihubi bya mihungana nyirabihubi yarabihinduye ibirorero uti nta bihugu bitamwubashye nyamunsi wa bwenge niwe bwuga mu buhunguka duku uritashye bukeye isi kangaya mukangara niho turasezeranye uzatashye ba bantu mujyanye umujyanga wa mujyantuge na nyiramutima banteye gutangara bande bantu banyamiseso bangaca na zuba ntibazibakuriza abantu basize uritashye nyamutuzi wa mutego uri kurimye bikaguma uzatashye n'imirimba mwajyanye ya miyenzi ya mirunde na minyago uti bikenya ntimwimana mwiramutse mwese imvuranye bari urundi rwanda